tubahaye ikaze mu kiganiro umuco mu iterambere ndi Nyirabahire Marie Constantine. Nkuko rero mubimenyereye muri iki kiganiro tugaruka kenshi ku ndangagaciro dusanga mu muco wacu nk'abanyarwanda dukwiriye gusigasira tukubaka iterambere rirambye rishingiye ku muco mu muryango nyarwanda. Uyu munsi rero nahisemo ko tuganira ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima. Iyo tuvuze kubaha ubuzima hari ibintu byinshi bifite ubuzima. Ibimera bifite ubuzima, inyamaswa zifite ubuzima, abantu dufite ubuzima. Hari uburyo usanga ibyo byose dufatanyiriza hamwe kugira ngo tubeho mu isanzure kuko twese turi ibinyabuzima. Rero dukwiriye kubaha ubuzima bwacu nk'abantu, dukwiriye kubaha ubuzima bw'ibimera, dukwiriye kubaha ubuzima bw'inyamaswa, dukwiriye kubaha ubuzima bw'ibidukikije dusanga bifite ubuzima. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku bimera. Mwari muzi ko ibimera ari ibinyabuzima. Hari ibimera bifite ubuzima. Ibimera biravuga, ibimera birumva, ibimera bifite ubuzima nubwo hari ururimi wenda bikoresha twebwe tutazi, bamwe muri twebwe, ariko buriya abahanga babyo bazi uburyo bwo kuganira n'ibimera. Uyu munsi rero nahisemo kugana ku kigo cyitwa Kimezamiryango aho babungabunga ibimera by'ubwoko butandukanye kugira ngo tubashe kuganira ndetse no gusobanukirwa kuri iyi ndangagaciro y'ubuzima. Tureke kwireba nk'abantu, turebe ndetse n'ibimera bifite ubuzima byo dukwiriye kubisigasira dute, dukwiriye kubikunda gute, dukwiriye kubibungabunga gute, kuko dusanga bidukeneye natwe tubikeneye. Ni ubuzima dukwiriye kuzuzanya hagati yacu. Ibuye rirankeneye, igiti kirankeneye, ibiribwa biradukeneye ko turabirya dubisanga mu bimera, ibidukikije muri rusange. Rero nimujye kora inyakira amashusho zanyu uyu munsi murebe cyane, hanyuma mutega amatwi tuganire n'impuguke zabisobanukiwe. Reka rero mbageze muri urwo rugo cyangwa se muri icyo kigo cya Kimezamiryango, dutemberane murebe ubwiza bw'aha hantu n'uburyo bwo kubisigasa n'uburyo bwo kubibungabunga no kubibamo bimeze. Muraho neza? Muraho n'amahoro? Yego. Muraho cyane? Turi amahoro. Nyirabahire. Muraho? Uraho neza papa? Uraho cyane? Ndamahoro. Urakomeye? Ndakomeye, ndashima Imana. Namwe muri amahoro? Nari mbakumbuye. Rwose rero ndakwereka witwa Siriyake. Siriya uraho? Muraho neza. Uyu ni umuhanzi w'ibi bintu watumye bihangwa bikabaho, ajya kubishaka mu mpande zose z'igihugu, arabizana amfasha igitekerezo nari mfite cyo kubungabunga ibimera. Yari aha ngaha. Yego. Ndumva ngiye kugaruka. Aha rero niho twinjirira, ni igice cyane aho twinjirira. Umuntu eje hano ahita ahura n'ibimera. Uruhare runini rero ibimera bifite mu buzima bw'abantu, igikomeye cyane ni uguhumeka. Nuguhumeka ni ikintu gikomeye kuko abantu duhumeka twinjiza umwuka witwa oxygene uturuka mu biti, uturuka mu bimera. Natwe umwuka dusohora wa carbone niwo utunga ibiti. Niyo mpamvu navuga ko kubaho kwacu ari magirirane. Ni ukuvuga ngo bidukesha ubuzima, natwe tubikesha ubuzima. Byose ko niba duhumeka tukabiha kubaho, nabyo natwe tugahumeka bikaduha kubaho, turuzuzanya. Urabona hari ibindi bimera byo bituza abantu, barya bakananywa bivuye kuri ibyo bimera, ariko twe turibanda cyane kuri uyu munsi kuri ibi ngibi kuko nibyo bitazwi. Ibyo rero byaturutse ko ikigo cyacu gikora ubushakashatsi mu byitwa ibitagaragara. Ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi abantu batazi. Icyo ibi bimera bitumariye ntabwo abantu benshi bazi ibyo ari byo, ndetse n'abana bari mu mashuri n'abana bakibyiruka usanga batabizi. N'abasogokuruza nabyo ntabyo bari bazi cyane, babicagamo umuti bakabikuramo ibikoresho byo gukora, ariko batazi yuko bidufasha kubaho, natwe tukabifasha kubaho, tukaba turi magirirane muri ubu buzima bwo muri iyi si.
ko mwahisemo ingingo ikomeye ubushakashatsi bwo mu bitagaragara. Ibyo bitagaragara abantu batabona nibyo cyane iki kigo kibandaho. Ni ukuvuga ngo mujya kure y'ibigaragara, ibyo bitagaragara mukabizana mu buzima bw'ibigaragara kugira ngo murusheho kubimenyekanisha. Kuko burya ibigaragara ni indorerwamo y'ibitagaragara. Ibitagaragara nibyo byinshi, nibyo binini. Iyo filozofi ko ari ndende. Nk'ubu nakubwira kimwe gikomeye gituma tubungabunga ibi bintu ni ijambo ryitwa urukundo. Turabikunda cyane kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo icyo ukunze kiragukundira, icyo wanze kikakwangira. Ubwo rero dukoresha urukundo, niyo mpamvu tubirinda kuba byahugana, hari icyabisoroma, hari icyabyangiza, uko biri bikabaho nabyo bikagira uburenganzira bwo kubaho nk'uko natwe turiho. Ni ukuvuga ngo mwisanze mufite urukundo rurenga abantu, ruragenda rugera ku nyamaswa, rugera ku biti. Mwumva mukwiriye guha ubuzima ibiti, muti dukwiriye no kubishyira mu buzima bwacu bwa buri munsi. Naho ngo urukundo ni rwo ruyoboye. Niyo mpamvu abangaba buri munsi baba babirimo, bakora isuku, bareba icyaba cyahuganye, bakabyitaho umunsi ku manywa na nijoro. Kora akazi keza papa. Reka dukomeze rero. Biranejeje rwose. Ijambo urukundo turaza kubihuza cyane, turebe uburyo ukuntu umuntu ashobora kugira urukundo rw'ikimera akumva ko atanabaho atabanye nacyo muri ubu buryo mbona wabihisemo. Ko birenze ubwenge bwa muntu. Iyo uciye aha rero ukareba ibi bintu, mbese ni icyatsi kibisi. Iki cyatsi kibisi ni ibanga rikomeye cyane. Aha rero turi ni nko mu gikari, urabona uyu ni umubirizi. Uyu ni umubirizi. Ni umubirizi wimejeje. Wimejeje, ntabwo twawuteye, warimejeje. Uyu ni umubirizi. Yewe ni umubirizi. Ariko abantu bazajya baza no gucana imiti papa. Babisabira uruhushya. Babisabira uruhushya. Kuko umubirizi ndibuka ko kera mama yabikundaga twarwaye inzoka. Batuvugutiraga umubirizi. Yego. Bakaduha twatuyoka twabana nyine mukajya kuri toilette. Kuri twebwe rero. Mu bwiherero. Twebwe tubanza kubwira iki giti, tukagisaba urukundo, tukagisaba uburenganzira bw'uko cyaduha ku muti gifite. Ntabwo dupfa kuza gusumira. Ubwo ibyo bintu bikorwa gute ko numva harimo ubwenge burenze, wa mugani koko ni mu ibitagaragara mu bigaragara. Murabanza mukakivugisha, kikaba mukanagikunda, mukagisaba uburenganzira, kikabemerera ko mugisoromaho. Ubwo mubikora gute? Tubikora mu buryo dusanganywe, ni muri rwa rukundo. Rero iyo ukirebye kimenya icyo ushaka, kuko iyo utazanye imbugita nguzana umuhoro kirabimenya. Ariko ntabwo wirengagiza ko abasokuruza bacu ari bo babibanje. Ikintu bita guhamura. Guhamura ntabwo wajyaga guca umuti utabanje guhamura. Bagendaga mu gitondo cya kare. Guhamura ni uguca umuti. Ariko akagomba kugenda nijoro, agakuramo imyenda, akavuga ati wagitiwe, wari igiti none nkugize umuti. Ati rero, ati nkwambariye usa kugira ngo nawe unyambarire ukuri, umbwire icyo Imana yagushyizemo, ikintu ushobora kuvura. Akaganira nacyo, akabona kugica. Kandi yasize umurwayi mu rugo, akabanza akakibaza icyo gishobora kuvura, kikamubwira. Urumva rero ni rwa rurimi rwo mu bitagaragara rero. Ni ururimi rwo mu bitagaragara. Ururimi rwo mu bitagaragara rw'abashakashatsi mu bitagaragara, ko umuntu ufite ururimi rusanzwe nk'uru rwanjye ntabwo yapfa kubyumva. Ntabwo wapfa kubyumva. Ni ibintu byumvwa nabo mu bitagaragara. Ariko icyo nakubwiye gikomeye nuko ari ikinyabuzima, kikaba gituye isi nk'uko natwe dutuye isi. Ako gaciro ntabwo abantu bakazi kandi karakomeye. Dukwiriye kubibungabunga. Dukomeje rero imbere gatoya, turagera ahantu. Iki ni igiti bita
urukondogoro cyavuye muri Nyungwe. imbuto zacyo ni imbuto ingemwe z'igikondogoro. Noneho rero tukaba twarabonye igiti nacyo kigenda cyane. Yego. Cyitwa kiri mu bwoko bw'ibiti birandaranda bita puridoro. Noneho cyo ariko kiri mu bwoko bw'ibizungu, ariko ni igiti kigenda cyane kuko gishobora kugenda ibirometero byinshi cyane kigenda gitambagira hejuru. Rero ubu ni igiti gikura cyane kikaba nk'igihuru. Iyo ushaka mu biti bishobora kubaka ku buryo hasi nyine hazi igicucu gihagije, dukoresha bino biti bya mapuridoro nyine bigenda birandaranda. Nibwo rero ubwo iki cyageze ahantu kure cyane, nubwo tukibona gutya turi aho gitereye, urabona n'ikirimbu cyacyo cyo kiba gisa nk'igiteretse hejuru ku butaka. Rero ni igiti gitangaje nacyo kuko ntabwo wapfa kubona imizi yacyo, nta mizi kiba gifite. Ni ukuvuga ngo mugishakira ifumbire mukakirambika. Nicyo kiyishakira ubwacyo ifumbire biri ubona nicyo cyabizanye. Nta muntu waje gukoramo. Ni ukuvuga ngo mu kinyarwanda cyitwa irihe zina? Nta zina rifite mu kinyarwanda kuko si ikinyarwanda, mbese ni nk'ikizungu. Ibiti by'ikizungu ni ibiti by'ikizungu kuko ntiduheza. Cyaba iby'ikizungu byaba iby'ikinyarwanda turabyakira. Ariko twagira ngo tukwereke insina yacyo, imvano yacyo uko kimeze. Yewe imizi yacyo se ntabwo wamenya ngo irihe? Ntabwo wamenya ngo irihe, kandi ntabwo gisenya. Nta nubwo gisenya. Ntabwo gisenya. Kirifumbira mbese nta kibazo. Urabona uko kingana kuriya buriya nta fumbire iriho, nicyo ubwacyo. Kandi nta burwayi bubaha ubibona. Kuko byirwanaho, iyo indwara ije birayivura, birikiza ubwabyo. Yewe ibimera ni ibimera. Ubwo rero buriya cyazamutse ku nzu kirafunga hejuru. Nicyo nabonye kigiye kikagera hejuru kikarandaranda ku buryo gitwikiriye inzu. Bivuze ngo ushaka umwuka mwiza ushobora no kugifata ko wagishyira nko ku gipangu cyangwa se ukagishyira hejuru y'inzu kugira ngo kiguhereze umwuka mwiza. Nzaza gushaka imbuto rwose, muzampa pe. Murakoze kubinyemerera. Muzanyoroza, tuzakoroza. murakoze cyane. Ndacyari mu kigo cya Kimezamiryango, aho ndi kumwe na bamwe mu bakora imirimo ya buri munsi itandukanye ahangaha muri iki kigo. Reka mbabaze bambwire bambwiye ko witwa Siriyake? Yitwa Sinumvayabo Siriyake. Sinumvayabo Siriyake. Bambwiye ko ari wowe wagize uruhare mu gukusanya hirya no hino ibi biti. Izo mbaraga wazikuye he, kandi ko mbona ukiri mutoya ibi biti amoko yabyo atandukanye wagiye uyamenya uti? Murakoze. Mbere nkigera ahangaha nari umujaridini usanzwe, nakoraga mu jaride kuyitunganya bisanzwe. Ngeze hano yifuje ko ashaka umuntu wo kumufasha, nza nanjye ntaje icyo nje gukora. Byinshi bimwe nagiye mbyigira hano bitewe n'inama twagendaga tuganiraho. Muzehe akambwira ibyo ashaka, ko yashakaga ishyamba, we ngewe nje nzi ko ari jaride isanzwe nk'uko nsanzwe nzitunganya. Ariko mbigeze hano muzehe ambwira yuko ibyo nakoraga bitandukanye n'ibyo nje gukora ahangaha. Yarambwiraga ndashaka ishyamba kandi ry'ibimera bya kinyarwanda biri kugenda byangirikira hanze, kuko bitangiye kujya bicika ahantu hose. Hari ibyo ushobora gushaka ntubibone kandi imbere byarabonekaga hafi. Rero yamaga imbaraga kandi akanampugura, kuko hari igihe byancaga intege ngewe nkibaza si ibyo birimo yenda se akamaro ki, nkumva ntabishyikira. Ariko uko twakomeje kujya tuganira n'abinsobanurira, bishobora kuguca intege bitewe n'uko wowe ushobora gutekereza. Nanjye natekerezaga muri bwa buzima busanzwe bw'amafaranga, nkareba ibi bintu ngiye gukora birimo umusaruro ki. Hari uzaza se akampa akazi, ko ari byo numvaga bimbamo. Ariko arambwira ati bitekereza ku by'amafaranga, kuko amafaranga turayakorera
muzehe ni umuntu usetsa cyane kandi akanatuganiriza akatubwira ati ko nshobora kuyaguha ubu naraye nyaguhaye ejo nayakubaza wayanyereka, tukamubwira ati koko ntayo. Rero mu by'ukuri ni ubuzima nanjye byangiyemo, mpura imbaraga aho nkajya nemera nkajya mu Ruhengeri, nkajya za Gikongoro, nkajya za Cyangugu, byinshi birimo hano. Hari ibiti byinshi by'amoko atandukanye, naremeraga nkakora urugendo nkajya mu misozi, nkagenda nkegera abantu bakuru batandukanye aho bagiye bari mu mpande zitandukanye, tukaganira. Twamara kuganira kuko nagendaga nzi gahunda ngiye y'injyanye yariyo, nkegera abantu bakuru nkabashakisha aho bari, tukaganira. Twamara kuganira nabo bakanyereka ibiti bya kinyarwanda biri aho ngaho, nkaza mbizanye. Ubwo rero hari n'igihe nyine byageragaho kugenda nyine bitewe n'ahantu umuntu ajya kubikura bikagorana, ariko Imana yaradufashije nk'uko twabyifuzaga. Ibiti tubizana hano, murabona uko bingana. Hanyuma ukiri aho ngaho uravuze uti nakoze gutya na gutya na gutya bigoranye, kandi koko biragaragara ko mwakoze igikorwa gikomeye. Hanyuma ndashaka kugira ngo umbwire ni iki wigiye kuri muzehe nyuma yo kumva ko umaze kubikunda ndetse no kubizana mukabishyira aha ngaha. Ni iki wigiye kuri muzehe nyiri iki kigo cya Kimezamiryango? Murakoze. Icyo namwigiyeho ni ikintu gikomeye cyane, kuko muzehe hari n'igihe yigeze adukorera umunsi mukuru w'abakozi kwishimira ibyo tugezeho, ariko ndibuka ijambo namubwiye, ndamubwira muzehe nanjye ngomba kuba ambasaderi w'ahantu ntuye cyangwa nturuka. Rero no kuvuga ngo nanjye nubwo ubona ndi mutoya, ariko ibintu by'ibiti byo gusigasira ibiti ni iwanjye, mfite urugo. Ariko ushobora kuhasanga ibiti cyangwa mu buryo wabonamo ubuzima numva nshaka kubamo, bikayobera abantu, kuko hari n'ushobora kuvuga se wowe iwawe ne hano, twari tuzi ko ari nk'umuntu wenda ukuze uhatuye, ariko bitewe na bwa buzima niyumvishemo njye bikanjyamo. Rero icyo ni ikintu kimbamo, kandi numva sinshobora gutambuka ku kimera kandi nzi ko ari kinyarwanda gifite akamaro. Ntago ngitambuka we mbonye ari icyo kubungabunga ndakibungabunga, nkaba nanakijyana nanjye iwanjye nkareba aho mbitera, kuko ntago nshobora kuhabura kuko ubutaka buba buhari. Urakoze cyane, turagushimiye. Izo nama uzikomeze n'abandi banyarwanda bakwigireho, kuko dukwiriye gusigasira ibimera kuko biduha ubuzima natwe tukabiha ubuzima. Hanyuma ndacyari kumwe n'abandi bantu hano bakora akazi ka buri munsi aha ngaha. Ni iki bibamarira kuba hano mu buzima bwanyu bwa buri munsi muzenguruka muri ibi biti muri aya mashyamba? Murakoze cyane. Nanjye nitwa Minani Joseph, nkaba mba hano muri kino kigo cya Kimezamiryango. Ikintu rero hamariye ni ahantu hari amahumbezi, ni ahantu uba ukumva urahishimiye, ukumva ufite ubuzima bumeze neza. Mu gihe iyo uramutse wenda uhavuye ugiye nko ku rundi rugendo, uhita wumva ko umwuka uhari utandukanye n'uwahandi, kuko iyo duhari tuba twumva ubuzima bwacu bugenda neza, ntidushobora kurwara, ntidushobora kugira izindi mbogamizi zindi bitewe n'ibi biti muri kubona. Kubw'izo mpamvu rero natwe turabibungabunga bitewe n'uko bidufitiye umumaro ukomeye cyane. Niyo mpamvu tubyitaho, tugakomeza kubibungabunga kugira ngo nabyo bikomeze bisugambe. Urakoze cyane. Reka mbaze n'umutegarugori ahangaha, tugomba guharanira rya bwiriza ryacu mu Rwanda ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, gender balance. Hanyuma nawe utubwire nk'umuntu wirwa mu mirimo hano ya buri munsi, hano bikumara iki kuba muri iri shyamba? Murakoze. Nanjye nitwa Chanceline, ngewe iri shyamba ninjye waritangiye nanjye kumwe n'uwo mugabo wo hirya. Twarivanye hasi turigeza hejuru dushaka ibiti hirya no hino, turabisigasira umuco nyarwanda hano. Ariko iri shyamba rwose ryangiriye umumaro. Buriya nari ndi umuntu muto cyane, muto, ariko urabona ukuntu umeze, ryambaye hafi. Ubu sinjya ndwara, sinarwara malaria, singira gute. Umva n'abahageze bose bavuga bati aha hantu natwo waba tukahatura. Wigira gutyo? Tukahatura, tukahaguma, twigumira hano. Mana, ntago dukorera amafaranga, tuhaba tunejejwe nuko ari umwuka waho, ubuzima bwaho. Si ibiti nyine
ni iby'agaciro. mu buzima bwawe bwa buri munsi mu rugo rwawe mu muryango wawe bigufasha iki? Bifasha kuko iyo ndi mu rugo mba mfite stress nyinshi, ariko iyo ngeze hano hatuma nduhuka nkasubira mu rugo mfite umutima wo kubana n'abantu amahoro, nkumva ko nyine bya biti nabyo kuko bifite ubuzima nabyo biranyigisha, nkajya mu rugo nkabana n'abandi amahoro, n'abana banjye nkabakundisha ikiremwa muntu cy'igiti. Urakoze cyane. Ngira ngo abantu badukurikiye murumva ko iyo gusigasira no kubungabunga ibimera bifite umumaro kubibamo cyane, hari icyo bifasha, hari icyo bihindura mu mitekerereze ya muntu, hari icyo bihindura mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mureke twese hamwe nk'abitsamuye dusigasira ibimera. Twavugaga rero ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima. Reka dukomeze ikiganiro cyacu. Ndi Nyirabahire Marie Constantine. Ibiti bikwiriye kutwigisha kugira urukundo, bikwiriye kutwigisha kumenya gutanga ubuzima, kumenya gutanga ubuzima ku buntu, kumenya gutanga ubuzima ku buntu. Nibuke ko nababwiye ko uyu munsi twagiye kuvuga ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima. Aha hantu murabona ko wubaha ubuzima bw'igiti, wubaha ubuzima bwa buri kimwe cyose cyitwa ko ari ikinyabuzima, ndetse kugira ngo bigerweho barushaho gukuza cyane urukundo, bagaha urukundo bya binyabuzima nabyo bigakunda bikabakundira. Rero biteye agahinda mu miryango nyarwanda bitwumva nk'uko yahoze bigarukaho umusaza, abantu barica abandi ntabwo bari gutanga urukundo uko bikwiriye. Aba rero babereyeho abandi, muri abo bandi harimo ibiti, harimo inyamaswa, harimo abantu, harimo nimureke dutanga ubuzima cyane, nimureke twubahe ubuzima. Ni ukuri rwose kubaha ahantu biranyubatse. Hanyuma ntagumye kwibanda cyane nkunganza n'amarangamutima. Ni iyihe nama mwatanga ku bantu bafite mu nshingano gusigasira ibidukikije? Kuko mwebwe murabisigasira, mwamaze no gusobanukirwa ububi rwabyo. Hanyuma ni iyihe nama mwatanga ku bantu bashinzwe gusigasira cyangwa se kubungabunga ibidukikije n'u Rwanda muri rusange, abaturarwanda badukurikiye? Umva rero inama natanga cyane ni iyo kugerageza gufungura ibiganiro birenze ibyari biri. Ni ukuvuga ngo bakunze kwibanda ku bigaragara, ariko hari hirya y'ibigaragara. Nibwo nkunda kuvuga iyo abantu baje hano mbabwira icyo bita isano isumbuye y'amaraso. Ntabwo mu by'ukuri ngira ngo ikiganiro cyawe wambwiye ko cyitwa umuco n'iterambere. Umuco mu iterambere, gutera imbere ntabwo ari ugufata ibyo mu mahanga, baribeshye cyane. Ahubwo ni ugufata ibyawe ufite ukabibyazamo ubwenge. Ubizi ibyo ari byo, ariko biba bikeneye kubibyazamo ubwenge, ukabibyazamo ubuhanga, ukabibyazamo ubucurabwenge. Aribyo bita alchimie mu zindi ndimi. Ni ukuvuga ngo niba tubungabunga ibidukikije, ibyo bikikije hari ababikuyemo ubukerarugendo, ariko usanga ari amafaranga, ari n'abanyamahanga, ariko hari n'ibindi byinshi byavamo nk'uko tubikubwira. Urabyumva? Mu by'ukuri rero imibereho y'ibinyabuzima irazwi, hari na za siyansi nyinshi zikurikirana, ariko ibintu byo nakubwira byabaye ubucuruzi gusa. Byari bikwiye rero kuvaho ko birenga ubwo bucuruzi bikajya mu bumenyi ngiro, bikajya gufasha abo bita abahanzi. Urumva? Nk'ubu witonze ukareba ibintu twakoze mu mabuye, n'aha twicaye reba amabuye ahari, reba ko tugizwe n'amabuye. Ibi byose ni amabuye. Ibi rero ni ukuvuga ngo amabuye dushobora kuyabyaza byinshi. N'ibi biti byabyazwa byinshi tubikurikiranye. Ntabwo nabivuga none, ntabwo mbirangize, ariko ubutumwa natanga ni uguha agaciro ikintu kiriho cyose, kandi tukamenya kurenga imbibi twashyizweho, tukajya kure cyane, tukajya aho ngaho navugagaho mu bitagaragara, kuko harimo ibanga ry'ubuzima bikomeye. N'ubuzima ntawe wabukwereka mu ngubu.
ngo mbutwaye mu mufuka cyangwa mu ntoki. Ubuzima nabwo buri mu bitagaragara, buri mu bitagaragara, urukundo ruri mu bitagaragara. Umutima ntabwo ari uyu nguyu utera inyama, ni umutima ukunda, ni umutima mana, ni umutima uvuga. None se Imana iragaragara? Imana yo niri mu bigaragara? Ubu sifite amadini angahe ayiruka inyuma? Urumva rero ibitagaragara bikwiye agaciro, nibwo butumwa nabaha. Bikwiye agaciro kuko muri twe birimo, mu bidukikije birimo, no mu byo duhura nabyo birimo. Si byo siko bimeze? Kandi ubuzima buri imbere. Ese kuki umubyeyi atwitaga twitira imbere? Kuki adatwitira mu mugongo? Kwa twitira mu imbere. Niho amabanga yose buri ari muri twebwe. Niho babwira rero iwawe ni mu mbere, nk'uko yanzu y'ikinyarwanda imeze ikagira mu mbere, ikagira no ku Karwanda. Ubwo rero ndakubwira ngo mu mutima wawe niho wabitse byose. Ubutumwa ni ubw'umutima. Dukanguke, dukangura imitima yacu, dukangukana urukundo n'izindi ndangagaciro ziriho, amahoro, kubaha, ibyo byose bishobore kuturanga, cyane cyane abana bakiri bato batwigireho. Natwe dusiga umurage ukurikiye uwasokuruza batanze basize. Murakoze cyane, muvuza amagambo akomeye cyane, abwirwa benshi akumvwa na beneyo. Ntekereza ko umuntu wese wabanye natwe muri iki kiganiro kirenze no kuba twavugaga ku binyabuzima ari byo by'ibimera, dusa nk'abana kubise hirya no hino tuvuga ku binyabuzima harimo n'abantu n'izo nyamaswa, ariko ikirimo gikomeye ni uko nkuyemo ijambo riruta ayandi, n'Imana iyo ngiyo iri mu bitagaragara ariko tukayibona mu bigaragara. Yadusigiye itegeko risumba ayandi ryo gukundana no gusakaza urukundo. Niturusakaza tukarugeza ku bantu uko bikwiriye, tukarugeza ku bimera uko bikwiriye, tukarugeza aho tugomba kurugeza uko bikwiriye, ibintu bizemera, tukaba abanyabuntu babuzuye ubuntu koko, tukagira ubu bwenge bwacu tukagerageza kubukuza bukazamuka duhereye ku byo tuvoma mu ndangagaciro ndetse no mu muco wacu twasigiwe n'abasokuruza bacu. Bizarushaho kutwubaka kuko buriya ngo utaganiriye na sekuru ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Rero kugera ahangaha nungukiyemo ibintu byinshi. Murakoze. Nzagaruka kuko nahabonye ibintu byinshi. Aha nzagaruka kuganira ku nyamaswa, nzagaruka kuganira ku ibuye kuko hari ururimi ntabasha kumva ariko abakuru bararwumva ahari, ndetse n'abantu bareba mu bitagaragara cyane barwumva. Ntekereza ko n'abari kudukurikiye ururimi ari urw'abantu bareba n'ubundi nabo mu bitagaragara. Birakwiriye rero ko amaso yacu agera kure, amaso y'umutima agera kure, akamenya ibidukikije ni mu buhe buryo dukwiriye kubisigasira. Mbibutse ko twavugaga rero ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima. Nadusoreje ikiganiro cyacu, naganiraga n'umuyobozi w'ikigo cya Kimezamiryango, aho babungabunga bagasigasira ibimera by'ubwoko butandukanye. Ngira ngo mwiboneye cyangwa se mwumvishe ahantu uko hameze ndetse n'ibihagize n'ibihatatse. Uwaba wese afite umutima wo kumva akwiriye kwaguka akaza akahagera akareba, azaze. Ni ukuri ndahabakundishije, nanjye nahageze numva sindi bunahave ahari, kuko hari ibintu byiza, hari ibintu urahagera ukumva ubuzima burahindutse, kumva ntabwo wasubira hahandi hari ibintu bisakuza. Rero reka dusoreze ahangaha ikiganiro cyacu. Ndi Nyirabahire Marie Constantine, naho ubutaha tugaruka ku bindi biganiro bitandukanye, kandi ni ngombwa ko dukoresha amaso y'umutima cyane kurusha gukoresha amaso ayangaya tubona. Birakwiriye ko tugera kure tugatambuka ibyo tubona tukabizana ahubwo mu byo tubonesha amaso. Ndabashimiye rero, murakoze. Naho ubutaha. Ndi Nyirabahire Marie Constantine.